buriya abantu benshi babaye mu buyoboke bagira ngo bari mu byiza cyasi cyo twita ikiza ubuyoboke ni ukumvira amahame n'amabwiriza agenga umuryango runaka ubarizwamo naho ikiza nukumvira umutima nama ubuyoboke nukumvira amahame n'amabwiriza agenga umuryango runaka noneho ikiza nukumvira umutima nama impamvu nkubwira ngo abantu benshi bumviye amahame n'amabwiriza agenga imiryango babarizwa ari bwo buyoboke bibwira ko bumviye umutima nama ari cyo kiza nuko umuntu buriye uri mu buyoboke akenshi mu nkiko zitandukanye twarabibonye no mu nkiko gacaca umuntu bakamubaza ngo ariko kuki wakoze iki kintu agasubiza ngo ariko ngo nabayobozi banje ngo bari babivuze ngo nge nashyiraga mu bikorwa ibyunyobora yavuze urumva kwakumvira amahame n'amabwiriza agenga umuryango abarizwa ari ko atumvira umutima nama kubera ko icyo gihe hariho ba burugumestri yavuze ngo dukore ibi konsi yaravuga ngo dukore ibi ariko nujya imbere y'inkiko inkiko zo zizakubaza ngo nyuma y'uko burugumestri se cyakonse yavuga wowe umutima nama wawe wakubwiraga iki ese nta bwenge wari itungo noneho ukabona umuntu yibombarika cyane ku mahame y'idini arayumvira ariko noneho agahita bisikana no kumvira icyo ubwenge bwe bumubwira noneho we akishuka ngo kuko yumviye ibyo pasteur avuga padiri sheha avuga ibyo birahagije gusa kugira ngo abe nta rubanza rwamujya ariko ibintu byahinduka barakubaza ngo uretse kuvuga ko wumviye ibyo ukuyobora yakubwiraga wowe ubwawe kutari itungo wumvaga muri wowe ijwi rivuga ngo uki yego niyo mpamvu ataba umwere kuko icyo gihe ubaye nta bwenge wagiraga waba umwere niyo mpamvu aba bantu bagize ihungabana nabo benshi mwita abasazi iyo yakoze ikintu ntago urukiko rumushinja icyaha kubera ko aba yarageze ku rwego ubwenge bwe n'umutima nama we bidakora uko bisabwa nk'uko umuntu muzima akwiye kubakora icyo gihe rera bumwere ariko niba uri umuntu muzima udafite ikibazo na kimwe ntukwiye kuvuga ngo nabikoze kuko umuyobozi yavuze ngo nkore ujya wumva imanza nejo bundi hari naranazumvaga ku bitangazamakuru bimwe na bimwe ukumva ngo abantu bashinzwe irondo cyangwa se bashinzwe umwuga runaka muri karitsiye ngo bakubise umuntu bababaza ngo none se ngo ibintu kuki mwabikoze ngo ariko ngo umukuru w'umurenge se cyangwa umukuru w'akagari ngo niwe watubwiye ngo tubikore ntacyo urabikoze ariko nuhura n'inkiko kuko uri umuntu ufite ubwenge ubikubwiye yego nawe azagira uruhare rwe abazwa ariko ahanini cyane hazabazwa wowe yego reka ngurundi rugero icyo kintu kiraryoshye ntabwo uzaba umwere kuko wumviye amahame n'amabwiriza cya ahubwo uzaba umwere kuko wumviye icy'ubwenge bwawe bukubwiye urumva buriya rero n'ikimenyimenyi uraho nk'uwo muntu wenda tuvuge ukuyobora aramutse akubwira ati genda ukore iki urabyumva wowe ukamunanira ukumvira umutima nama cyane noneho yakubwira ati wenda ni urugero ndakwirukanye ukagenda ukavuga ati no umuyobozi wanjye yambwiye ngo nkore iki icyo yantarambwiye gukora ni icyaha njyewe numviye umutima nama ntabwo birangira
birangira birangira urwa rukiko cyangwa se aho mwaburaniraga bahanye wa wundi cyane wowe ugatsindishirizwa no kumvira wa mutima nawe iki kintu nikiza cyane rwose urumba noneho rero abantu benshi bibombarika cyane mu kumvira mahame babarizwamo bakayasumbisha icy'ubwenge bwabo bubabwiye ariko ikikwereka yuko ubwenge n'umutima nama biri hejuru y'ayo mahame ashyirwaho n'imiryango itandukanye abagize isi nuko iyo habayeho gato bigahinduka babanyirayo mahame bakaba atari bo bari mu bushobozi yego babantu bubahirije amahame bakanga kumvira ubwenge barababaza ngo none se ayo mahame mwayumviraga ubuka mwayumviraga nk'amarobo ubundi mu ruhare rwanyu rwaruruye Narumva ukuntu biba bimeze. Yego. Noneho rero no mu mikino isanzwe bibamo buri ikibi cy'ubuyoboke nubwo ubuyoboke bwose atari bubi nabwo turi bubirebe ku ruhande rumwe ubuyoboke bwose si ko ari bubi ariko igice kinini cy'ubuyoboke cyo kiba kigamije ahanini kitari cyiza. Yego. Umuntu w'umuyoboke nta bushobozi agira bwo gusesengura uwo yemera ko amubwira abagifite niba avuga ngo uyu mwemera nk'Imana mu maso yanjye niyo mpamvu uzumva abantu bavuga ngo ariko se umuntu tubyemere yiyise ko ari umukozi w'Imana yageze ku rwego rwo kugusambanya te arindiyo akwanduza indwara se cyana gutera inda yitwaje ko ari umukozi w'Imana wowe wabyemeye wumva uri muzima kubera ko umuntu uri mu buyoboke nta bushobozi bwo gusesengura abo yayobotse ibyo bamubwira abagifite uretse kwakira no kumira kumva no kumvira ibyo bamuha byose bibi byiza yisanga kubwira ngo kubera yuko nyine yambwiye ko ari Imana ivuze nahise mbyaki kandi ubivuga ni umugore ukuze si n'umwana mu buhamya kenshi byagiye biboneka mu bihe bishize abandi nabo akaba ni umuyoboke w'ikipe runaka urabona aba bantu bitwa abafana buriya ntabwo buriya mu nyito nziza y'ikinyarwanda kuko fani ntabwo ari ikinya ubundi mu nyito nziza ni abayoboke abayoboke rero b'ikipe runaka ikipe yabishobora gutsindwa ikagirwa yifunda igira ibivuzo igatsindwa bimwe abarukore bita amajya n'amazi ariko wamubaza batari ko si ikipe uri inyuma ko tubona idashoboye ngo yango buri yango ni umusifuzi watwibye ngo runaka wacu yari mu mvune ngo mbese ugasa umuyoboke kikwereka ko nta bushobozi bwo gusesengura ibyo yayobotse uretse kumira ibyo bamuha nuko nibibi kintu yayobotse gikora atigera bibona buriya umuyoboke niyo mpamvu abayoboke baba bantu bitwa ko bihaye Imana niyo akoze amahano mukamubwira ngo ariko si iki kintu uriya muntu yakoze niki ahubwo ajya kumuburanira ahubwo ati ariga nawe ni umuntu kubera ko ari mu buyoboke ntabwo ari mu cyiza kuko ubuyoboke nta bundi bushobozi bwo kureba inyuma ngo busesengure icyo ibyo abo yayobotse bamuha byose aramira icyiza kirasesengura wa mutima kwa kumvira umutima nama bituma usesengura ukavuga yego nibyo humbukiye he n'umuyobozi wanjye ariko se ibi bintambwira ko numva bidahamanya n'umutima nama ariko umuyoboke wamvukiye he we apfa kuba abona ko amabwiriza yavuye kwamvukiye ni mvukiye he wabivuze yego nibijye mu ngiro atitaye ko azabibazwa atitaye ko ari bibi apfa kuba abona uwo yayobotse abivuze ngaha aho ubuyoboke bubera
akaga ariho bamwe banarwana ugasanga abayoboke bamakipe runaka bamaranye ngo ngo ikipe yanjye yayivuze nabi kaba ubwenda yanayivuzeho ibiri byo ko iyo kipe ntishoboye ariko kuko we yarayiyobotse gusa ibyo kureba kwizi gukina cyangwa itabizi nta bireba w'icyapfa nuko yayiyobotse niba unayivuze nabi murajya mu mitsi ariko umuntu uri mu cyiza buriya waruzi ko umuntu uri mu cyiza niyagiye mu buyoboke abo bana mubwe reka nguhingire kuri ibyo by'amakipe twavuga hari umuntu uzabona ukabona ari inyuma y'ikipe cyase y'ibindi runaka abantu bayoboka murabizi ntiriwe mbirondora noneho wamubwira atari kuse ko tubona ibi bintu wayobotse bimeze gutya birimo ikibazo akubwira iti nibyo koko ibi bintu narabiyobotse tari kwa hantu ndabona hari makabazo uwo muntu urumva ko ubuyoboke aba abujyana mu bwenge reka nguhurundi rugero harimo nk'abantu bashobora kuba bafite icyo twita ikigare mu byiza bakaba bari kumwe ariko bajya mu bintu bibi ukabona ateye intambwe asubiye noneho uko bagiye gukora ibyiza bakabona bari kumwe nawe ariko mu rugomo akabahunga noneho bakibaza ngo ariko se ubundi uyu muntu aradushyigikiye cyangwa ntadushyigikiye mu byiza ndi kumwe namwe ariko mu bibi nitandukanyije urumva umuntu uri mu cyiza niyo agiye mu buyoboke uburyo bujyamo we anatanga inama no ku makosa niba ari kipe nk'uko wari ubitanze urugero niyo abona inama bo yaziha bashobora kumugwa nabi reka nguhe urugero ku mateka yabaye inaha mu Rwanda twavugaga ibyo muri 94 harimo abantu bavugaga ngo bagiye gusahura cyangwa kwica nawe abo bagenzi bababona ko bari kumwe ariko bagenda bakabona uwo muntu ateye intambwe asubiye inyuma ntabigaragaremo noneho nabo ugasanga bari batari kubundi uyu muntu atwihishamo turi kumwe ntibimeze bite uriya muntu ku ruhande rumwe nubwo aba yaragiye mu buyoboke ariko haba hakiri na ka gatimatima muri we kamubwira ngo yego mu byiza mujye mugendana ariko mu bibi wisubirire ariko umuntu uri mu buyoboke gusa we nta kintu ijwi ry'imbere muri we muri conscience ye iba yarijimye se cyangwa yarapfuye nta nk'ibi gikora yego abantu benshi rero mu miryango itandukanye igize isi babaye mu buyoboke bibwira ko babaye mu cyiza ariyo mpamvu umuntu ashobora kuvuga ikintu isi yose igatangara ariko ukumva abayoboke be kubera yuko ari umuntu ufite abayoboke benshi ngo buriya ngo rero ngo ntabwo yavuze biri ngo ahubwo ngo yashakaga gusobanura ibi urumva icyo ubuyoboke butanga kiriya ni igihamya kikwereka ko abantu bari mu umuntu niwe wivugiye nta wamuvugiye ariko wowe ukajya guhogora umusobanura kaye ikintu cyose yavuze cyateje misi confusion ubwo ni nkikira ni nk'ikwivumbagatanya niko navuga cyatejemo abantu rujijo ariko kubera ko uwo muntu bamaze kumuyoboka nk'Imana afatwa nk'umuhuza wabo n'Imana aho kuyoboka Imana ahubwo bayobotse we ugasanga barajya kumurwanirira ishyaka ngo buriya ngo ntabwo aba yavuze ibi ngo ntujyubona se ntujyubona intambara turwanira Bibiliya uyu muntu nka Pawulo wenda akivugira ibintu umuntu utuye mubwe yeye akajya kuvuga akajya kubisobanura Pawulo yashakaga kuvuga ibi yashakaga kuki se nyine atabivuze urumva icyo niyo kikwereka ko abantu bari mu buyoboke no kwirinda ibyaha aho kuba mu cyiza no kwirinda ikibi.